Nibyo nkubwira ntago ari kibazo rero cyuko ari kwaremye kuko iyo ari kwaremye ntago byagahindutse ahubwo no kugendana n'ahantu isigeze buretse gato yarazinduka akajya mu nka akagusiga mu nzu sibyo cyangwa mukabyukira rimwe ugasasa none umugabo wanjye ari muri konje ngiye mu kazi azareka gusasa uburiri kugira ngo nkunde nze mbusase kubera iki se umugabo barahari barahari buretse ngo basi none se wabishyigikiye uri mu buriri s'il vous plaît umugore yagiye ku kazi sibyo usigaye mu buriri wenyine uri muri konje utegereje umugore saa 10 ka tuvuge ore ore ase agusasira uburiri ndeta noneho tuvuge uri heavy oya ngaho harufurengera utuvugisha oya tujye tuvugisha ukuri gica uretse guheza ingura abo bagabo mwagiye mukabesha mukabereka yuko ibintu base uko base babaga ariko bazakomeza kubaho barababesha Hi guys, hope you're doing well. This is TBT Rwanda. Umeze ute sibiko bwa? Tumeze. Sinja kugira ngo dutinde mu magambo. Yitwa The Charity TV Show. Wakoze subscribe. Yitwa Voice of the Voice of Women. Wakoze subscribe. Yitwa Jasmine. Wala gu following. Suko. Yereko warayitambukije. Iyi ni TBT Rwanda. Wakoze subscribe. Kuki mutareka ngo tugeze 180? Kuri yo gahunda twihaye kambihore guys tuvuye kuri the voice of women tuva bazanye kunoza topic tutari twari twateguye turasata bwa tujye gukomeza kuri TBT uyu munsi tujye kuganira ku nshingano aba nabagore batatu bakuze bakirimo bato batu cyaje amajigisha cyane ubu ngo tumeze neza cyane umugore ubyaye kabiri gameze neza cyane baryoshye gatatu noneho kanduka kuryoha gakuremo none se babishye guys reka tuganire nk'abagore n'abakobwa bakuze uyu mukobwa mutamubona gutyo na warakuze arageze niyo mpamvu tuba tuvuga tuti ese koko Instagram ye yitwa ngo ikibundi uretse kumwumbaje kuri iyo nimero yanjye nyamubona ariko ntabwo ari buri muntu wese atafite gahunda ugomba kubanza nkagenzura umwana wanjye ntabwo namuzanye kugira ngo bishwe n'ibisiga musoje so guys reka mbabwire tujye kugana ku nshingano z'umugore n'umugabo ahantu twari tugeze niho tugiye guhera direct uvanye ahantu n'umugabo akaza mwese muraje mwiriwe mu bukwe mwiriwe mu kazi murazanye murinjiranye ibi ntasanze bidatunganya aho ni amakosa y'umugabo ni amakosa y'umugore gice rero ufite amagambo menshi nashaka kumva ngo warumbaje ngo mwese ngo yabibazane kandi ubujyanga bibazane mwese mwiriye mu mirimo ntimwari muri mu rugo ariko niwe ufite inshingano zo kuza kureba ngo biriya birandagaye reka antanze kubibona none se reka antanze kubibona agutanze kubibona gute se okay tuvuye mu kazi urumva we yagi nyina nubwo ari inshingano z'umugabo ariko se ntagareshe oya ntagarishigane zo kuza kuzare ahantu umva hano hantu mureka tu kambabwira bino bintu tubigendanemo neza kuko ni ibintu usanga abagore bose bapfa buri munsi urugero urumva tuvuye mu kazi turaje wenda urugero akenshi na kenshi urebe ahantu binahera usanga wenda twahashya ibintu ni njyewe usigaye inyuma kujya kubipaku nyine wenda sindi bubyiteruzi ariko ni njyewe urimo kumenya uyu mugati mwavanye mu modoka ibintu n'ibiduhashye mwabivanyemo urumva iyo nayo ni inshingano nanone mfashe ihereye mu modoka undi ahise atambuka yinjiye mu nzu aragiye urumva inzu sinayiriwemo araje akigera mu muryango asanga hamenetse amazi reka dufata ako kantu koroshye cyangwa umukozi yambaye pampa umwana ayisiga aho ngaho urumva yayisize mu ntebe naza araza ahita avuga ati sheri ubwo cyafitemo n'akantu ko kukubahamo sheri ibi ni ibiki ariko se umwanda w'uru rugo
ndatangira kuzana n'ubwo amateka ariko ibinyejana utararenga aho ngaho yakubwira umwanda w'ururu ni wowe abikubwiye kuko azi ibintu byose ni wowe mugore ushinzwe kubikontrola uko byagenda kose ufite kuba mutaragira mu rugo ukavuga uti noneho uko wizi uzi wawe ndasanga muri salo hari amazi ikiri wowe mugore ni wowe uri kufata ya mbere utaragira kuko uramuzi naye abona aragutuka ibyo simbya oh none se kuko ukomeza gushyigikira kantuka umva maze oya nyine uramubwira ngo yarindire reka nkubwire twari turi mu rusengero n'urugero twese ubu pastor ari kwigisha mfate telefone mbaze urasohotse urasikwe cyangwa ibyo ndabyubaza wabaza ariko iyo stress ni iyi kimbere na mbere nishinga zawe rega nishinga zawe ushitse dutahanye umva kubera iki se umwana baneyeho ni umwana wanjye gusanga nawe n'ubu umvira ni inshingano zawe wemewe ujya mukore zite zo kumenya mu rugo ngo nabikora pe okay sawe reka mbabaze mu minota ibiri umwana amaze kunya ngo njye bamfite mu mutwe ikintu kibwira ngo umwana araneye hamagara ubwira ko uwo mwana wowe nyine urabaza mu mwana reka mbabaze niba mama iba hari ibintu byandagaye ubwo wabikuye mu niba mama gato kiri kose cyangwa se tukiri ku kazi ndongera buri minota 5 uko duteye nambwe no ngiye mama gato nta kintu kiraho ngaho ndongera mama gato nta kintu kiraho ngaho ese ubu uri umugore mu rugo cyangwa uri umucakara mu rugo mana yaje ndo basa buri kanya ngo bakoyaka gose no umucakara cyangwa ni mu rugo rwa hari oya reka ngo nasha kosha wowe usanzwe hasa neza ndago bigushimisha oya wahamagaye please wahamagaye tugiye kuza none tugeze nzayongera idemera avuga ngo none tugeze idemera oya ntabwo ari ibyo ndavuga none se niba yitumye muri ako kanya maze kubivuga umukozi akarangara amakosa aba yaya nawe ariko ntabwo gushyize kuri pressure ngo gutuke akubwira wakuye hirya yatangiye kuvuga tandukanye ibintu langage nziza sava ariko kuza kuvuga ngo ari ku mwanda w'uru rugo ariko buriya abawuzi abawuzi kuva na kera afite ikibazo none se uwo mwanda ajya kuvuga ngo umwanda w'urugo se atawuzi none se niba yarashatse dumenya mwanda twatumaye imyaka 10 ubundi abagira ngo bigende gute kugikomeza kubibutsa bimarira iki se niba ikintu kikubaga wikosore ako se do intoki ni imyaka 10 hari umuntu ufite intoki 10 kubera iki se hari umuntu ufite intoki 20 niba ikintu kikubangamiye nk'umuntu wagikuyeho ni ngombwa kugira ngo usakuze ariko aragikura bitari mu nshingano se kubera iki nta kibazo si inshingano z'umugore ngiye haragurutse oya si niba umugore aho se abona inshingano zanganya mugore nazi kandi ya nshingano z'uru rugo ngo ndako ngo umwanda w'uru rugo ko ni inshingano zanjye ndabyemeye ndarambaraje ejo mu gitondo ni ihene rimodoka sinibone nawe nyine uzamugera hejuru ubu ukeneye kuri rugo none ariko yo ntubona kubikora tujya tworoheranwa dore turi kuwa kabiri tworoherane kambabwiye nimba ari ikintu mu rugo nzavuga ntariko ariko urugo ntirugira umugabo kuko nawe nasanga umwanda mu nzu cyangwa se kandi kanuka atabushinga ariko kuko yakubwiye ngo hari umwanda nk'ubwo yagukomeye aba aragukomerekeje cyangwa se avuze ibyareba nanjye ubukene ntibunyera tibiti rwanda tibiti rwanda ni ngewe witonda kuri tibiti rwanda muceceke munyumve ni ngewe witonda mureke bino bintu tubigendanemo neza sibyo ntago ndiyumvisha ibintu gicari arimo kuvuga ngewe gicari navuga sibyo ni ukwipe ngenda byumva urugo ni mureke reka tubinonosore urugo urugo rw'umugore ngenda byemera n'ubwo umugore sibyo ariko icyo ndi kwanga ni ukwegzajera ko abagabo bagira bakumva yuko urugo rurimo abana sibyo urabizi ko urugo rurimo abana akumva yuko rugomba kuba ruri perfect kandi abana ntabwo ushobora kuba ntabwo mwaba abagore bose bateye ahantu hose iyo uba ushaka iyo suku ntiwakabaye warabyaye ushaka kubera ko wabyaye se iyo wabyaye izana umwanda ni izana umwanda se nyine abana rwose kankubwira gica none se ubu gica ni ahantu abana baba bari gukina biyeta gica ntabwo urajya ahantu ngo usange televiziyo bayimanitse hejuru cyangwa bayikuye muri ntuza ameza bayakuyemo ntakintu kiri muri salo na kimwe kubera abana ntakintu na kimwe irangi dore abana araza nk'aho bari utangiye kwandika ukajya kubona abana yashushuye yanditse yagize ati nk'ibyo ngibyo buri kantu kose urumva iyo urumva hari ibintu bizira ikintu baravuga ngo ikintu mu gihe cyacyo sibyo niba koko
twari turukira abajene urumva turi babiri ibyo bintu kabimbonaho fata nk'umunyamwanda pe urumva ariko nanone niwa dufite abana urumva nituza tugasanga igikombe yanyweshaga amata kiri hariya wenda umutantu niwe yari mu gikari undi araza gitambana nabo nabo nabana ikindi kandi nawe uba usigaranye nabo ntabwo yabura kandi ntabwo yabura kandi sinagomba kugira ngo munazane nubwo yagusanga yahagusanga ahantu hari abana haba hari abana intebe bazigira ukwazo ibintu byose umwana se kafata kafata urwembe agacisha mu ntebe nk'izi ngizi ntabwo ariko twavuze intuzi kwavuze muzanye nibwo yaba hatari abana akabona ikintu cyandagaye aho ngaho none se ko nubwo aba hatari abana twasize ari abiceceke retse ga singo oya none se ariko urukundo kamanze mbaba undi kuvuga erega reka nkubwire kankubwire gica bikemura ariko kuvuga uvuze neza makosa yawe oya se akubwiye nabi oya reka twebwe twavuze ko ibintu bwiye nabi kukubwira nabi niba muzi agatajya kuvuga agatajya kuzana ibintu byabaye muri 90 Ngodore ngo mu mezi muri 2020 sinange sinigeze gusanga kino kintu kiri hano cyangwa se ngo bino bintu nzajya mpora mbisubiremo umuntu uvuga gutyo abantu bibaranye igihe kankohereza gato ari ibintu bihora ari nukuri jo je ndabucyumva pe ariko ikintu ubonye ni kabiri hari umuntu nabikubwira ko kanya wa mugana akagenda byisubiramo aho atabokeye ngo avuge akakubwira ati ibi ni bya kera guhera igihe ni kankubwira umugore kubika inzika bingana n'uko wakica n'umuntu jyu kankubwira kambareza ga story umugore ageze kutubwira byari muri bridal shower kuko n'umuntu yigisha atugisha ngo kubuhuriwe njyewe ukondi yabwiraga umukobwa ati genda ube wowe urumva umukobwa ngo yagiraga isuku sibyo nyine buri kantu kose ahora akirininga buri kantu kose noneho umunsi umwe urumva nyine hariho abantu usanga akora utuntu nko kugira ngo yemeze umuntu urumva inkweto z'umugabo zigahora zimeze neza nyine isuku hari n'ibintu rega umuntu yishyiramo atari ibintu bye noneho umunsi umwe amazi arabura mu nzu urumva abuze mu nzu umugore ajya muri toilet akora ibyo akora agiye gufurashinga amazi arabura narumva kandi ubwo ni nijoro umugore atekereza sari bujya kuvoma hanze nta mazi bararanye mu nzu umugore icyo yakoze nyine zino tuwarete zo mu nzu oya nta kindi kintu yakoze ni urugo rwacu ngiye n'umugabo aho amazi ari buze cyangwa mu gitondo ngira mvoma hanze nsuke mu ntuza kera kabaye umugabo nawe araza aje asa aho ni wabura fide urumva aje asanga byagenze gutyo wa muntu wahoze yitwararika buri kamwe karabaye arambwira ati mana yanjye niba hari ikintu nanga nanga umwanda ugira akantu kamwe gusa nanga umwanda ugira what umugore we arakoropaga buri munsi y'igitanda hahoraga hasa nk'aho ukandagize ikirenge ariko si ubwo ni urugo cyangwa ni indi prison ariko ni ubwo abantu babohoke mu gake urumva ati urumva umugore aravuga ati barakangara n'isazi iri hano barayirukana twese wenda nuko iyo yaje muri yaranja ariko mu by'ukuri bidakabije ariko ibaze umugore arangije aravuga ati si ubu koko amazi yagiye sinajyaga gukingura nijoro ngo njye hanze avuga gutyo nyine gutyo undi ariko aranje umugore mesaje yakuyemo nuko ibintu byose yakoze by'ubuzima bye washatse kugira ngo wemeze umuntu ubikore uwo mukobwa yabikoraga bimurimo cyangwa byari kwemeza wiyo byari nko wenda simbizi hari bamubwiye byari nibagende cyokora hari abagabo mayigiye hari abasore ngenza abasore babiri ariko umwe niwe w'igitangaza umva ni Mr. Cleanest yewe nahura na mugore bene nk'aba ari umwana pampa kijugunyira hari bene nk'aba ngaba imana bizaka bahereza abagore bishwangi tagira ikintu na kimwe uravuga umwaka wa mbere kwa kabiri amagambo akagushiramo
kuko wagenda ukaba wowe niba kongera isuku kwiga biba kuba wowe nanone gakabije kandi urumva reka nkubwire kwiga biba wowe ukagenda ukagira umwanda eh oya nago ubundi unase umuntu aremye mu mwanda kwiga biba urumva urugero reka nkubwire niba nize ubundi bura kwiga no gukopera ni ibintu byiza nabyo ndi bajye bavuga ngo ishari ryiza urumva ibyo sindi bubwire okay reka ishaka eh reka tuvuge ishaka ryiza urumva niba nje hano urumva iwanje nziko ibintu biba bigize gutyo ariterera hejuru naza hano nkasanga amarido y'uyu mugore urumva ahora panze kwa kundi tujya panga ahora panze ndabyize urumva no kuvuga siko ngemeze kuraho none oya reka dukuraho noneho iby'umugabo tuvuge kuri njyewe kuri wowe se n'ese gutaka n'urwaye gusa oya cyangwa se njyewe wenda nkunda kubona je kwiga yagiye kwiga na je kwiga reka mubaze oya hari je rero mwiga mugakopera ibintu bitari mu mwaka wanyu huko wega mu gatatu cyangwa mugenzi wa badashaka sibyo cyangwa mugenzi wa badashaka gukoresha nuzo ukajya cyangwa suka kopera biology kandi ugiye gukora ikizamini cyashimwe ugeze hano urakopeye ukopeye ibintu ntubikunda wo bwawe uwo mubana ntabikunda none se nta gushobora kujya ahantu ukabona umutako ahantu kaba wa uyu mutako ari mwiza nje ntabwo byo byanze ariko subwo wabize nubundi ugiye mu isoko ukwitanye nawo wabona ko ari mwiza ariko nabonye aho utegurwa ego Kristo muzi none sinzi iteye nk'iyanjye none iyi ngimeze nk'iyanjye reka mbabwire rero mwabakore reka nkubwire icyo ngicyo copy paste zanyu zo zabica kankubwire jyu banze umenye ngo ibi ngewe nkundike umuntu wanjye akundike yego izo rido ugiye kujya gushwambaguza cyangwa ugiye kwegeranya niba zishwandagiza rigakunda urarwana ni ariko rero icyo twavugaga ni iki ngiki twavugaga ngo umuntu ntagabaremye muki mu mwanda nawe uzi kwiga kuko urugero kankwereza urundi rugero suzo life abakobwa bababayemo nshobora kuba urugero mba nko kwa sister wanjye iyo mbyutse ndabyuka ikuvure nahita hariyo urumva wenda sindi busubira inyuma ngo nasase mvuye mu cyumba uko nakagenze uko niba nakerewe kujya mu kazi ndabyuka wenda ntwikire nirukanke ariko washatse se ni gutyo wabikora urumva se hajemo akantu kakenge wongeye kumva ahubwo nyine ni inshingano iyo wibana niyubana n'umuntu biratandukanye yego ntabwo aba umuntu wa mukiraro cy'ingurube kandi uziko ufite n'undi muntu yego mu by'ukuri ubu mubangamiye ariko nge mumbaye tugume kuri topic twa turiho akazi inshingano z'umugore inshingano z'umugabo ntizihe nge nashaka kwibaza gicari ubundi umugore akora iki umugabo agakurikira yo areme ibikize mugore ni umenye inshingano zo ikindi cyerike cyo mu rugo cyerike cyose shobora kuba umugabo ari ata ngewe nahari mu rugo hano urumva no rugero nabanzi ko ni mugore bari bije gufata amata n'umugabo arabizi ariko ntago ari butaha amenye ngo mwagiye gufata amata ntago ari bubyibuke uwo mugore nutavuga ntago azabyibuka ariko akantu ko cyo waremewe cyo icyo niba imana irema abanyarwanda atari irema abazungu yumvira oya wijya witandikiriye genda gahoro ntabwo ntandukiriye ahubwo ndashaka kukumvisha ko ariko twakuze ariwo muco ariko suko ariko twaremwe atakoremwa tubitandukanywe n'umuntu tutandukanywe n'ahantu twakurenza gute yego mana njye abazungu sibe barabigira ibyo buri wese akora icyo n'uko no kuvuga niba ntetse urimo koza ibyombo kandi nta nduru ntibabiguranaho ntibabisana niba sinziriye urimo guhindurira umwana pa cyane nagahugwa ariko n'umuco wako urakoze ariko siko imana yaremye nuko ndetse siko kuremwe ndashaka kumvisha yuko ibintu dukora hano akenshi birizatinga ku muco ukuntu twakuze uko so yarameze uko sekuru yarameze uko nyogokuru yarameze uko nyoko yarameze gutya ariko urumva nyine ibyo nkubwira noneho kwirengagiza ko hari ibintu no mu bazungu urebye neza ubajije nawe wasanga uko babikora ubu ngubu batariko babikoraga kera nyine buretse nkubwire gatoya ni ukuvuga ngo uyu munsi ushaka kugira ngo
ibyo nyogokuru wawe yakoraga akazi ke karako kujya ku ruhimba akagira ibyansi akoze ibyansi akamenya ibyo mu rugo bitandukanye na Juri uri buryo kajya gupagasa n'umugabo ajya gupagasa attention nta mugore nta mugabo wasasaga uburiri wenda ko twayikora kujya hakera naba mama wenda n'urugero kuvuga ngo umugabo yasasha uburiri cyarisa kirego ariko se nibi umunsi umugabo wanjye afite konje nkajya ahubwo avuga ngo ubu n'ubugenda na vision nagari kwisi dutwara n'ibyo nkubwira ntagari kibazo rero cyuko ari kwaremye kuko iyo ari kwaremye ntabwo byagahindutse ahubwo n'ukugendana n'ahantu isigeze ubu niba data tarasasaga n'urugero cyangwa se sogokuru cyangwa papa wawe bitewe nuko yarabyukaga ariko ntabwo wayimuhora nizo nshingano zawe yabikora ari kwisi tugejeje oya buretse buretse gato yarazuka akajya mu nkaka gusiga mu nzu sibyo cyangwa mukabyukira rimwe ugasasa none umugabo wanjye ari muri konje ngiye mu kazi azareka gusasa uburiri kugira ngo nkunde nze mbusase kubera iki se umugabo barahari barahari buretse ngo basa none se wabishyigikiye uri mu buriri s'il vous plaît umugore yagiye ku kazi sibyo usigaye mu buriri wenyine uri muri konje utegereje umugore saa 10 ka tuvuge uri ase agusasira uburiri ndeta noneho tuvuge uri heavy oya ngaho harufurengera utuvugisha oya tujye tuvugisha kure gica uretse guheza ingura abo bagabo mwagiye mukabesha mukabereka yuko ibintu base uko base babagari kubaza komeza kubaho barababesha ntago tukijya kuragira ntago abagore basigaye baguma mu rugo gusa gufata uburiri ukabusasa reka mbigishe ni intoki nacyo bitwaye ni intoki ufata ugacengeza mu nzu mu gitanda urazifite ibyo ntibiri gukuraho ubugabo ako gica uzi ukuntu bifiringa kugenda ugasanga urugo rusanze mu rugo yashasha naho sinzi utavuga ati ninjye washatse sha abandi mwaraherekeje hakoze kuva ku kazi cyangwa mu kirembo ubwo nta nakazi kigira ugasanga barashinzwe byose tehe ibatetse kandi yahiriwe nakiba kimwe singoma ngajya guteka ariko nibura atange hote wewe natanga asange kuko nanjye adahari bimenya ka gatunga wanjye aravuga ati ni imirimo y'abagore si imirimo y'abagabo ibyo bintu rero ibyo bintu rero dore kababwire muri kino gihe cyo rwose ntibikora it doesn't work niba ushaka kugira urugo rwiza menye yuko inshingano koze ibyo mbo ntago bikwica gukoropa ntago bikwica nta nubwo bigukuraho ku rugo nta nakano nakano biguhunguraho kipeti byaryo ubwo ubuzi ngo icyubahiro cyawe urimo kukirinda nibwo urimo kukica ubwo mukanzura muvuga ngo iki numva aho abona bishoboka njye ndashaka kuvuga umwanzuro w'igicara imbere ya igicara nyine nimwe mukavuga njye navugaga ngo wa mugabo we kuba wafasha umugore wawe ahashoboka ubona nawe yagize weakness nago bisenya ahubwo ibyo bintu nibwo byubaka nicyo nagukundiye nagukunze uri umuntu nubaha ariko nubikora numva gereka babwire nago twa nago ngiye ubunona nabwire umugore ngo itereke ngo mugakazi kose umugabo azagakora sibyo ariko nanone tugomba kumenya yuko ibintu byarahinduka kuko nanjye ntitereka ngo ujye gushaka wenyine ushakishe wenyine mu gihe bishoboka yuko nshaka kubona ahantu nakura umugati njye nankagerageza nanjye nakakubwiye ntigende uvunike wenyine uzuduhahe ni nk'uko ubu ngubu nawe kuza ukamfasha imirimo yo mu rugo ari ikintu cyiza cyane ni example nziza urimo urereka abana kubera ukuntu umugabo mwiza abaho umugabo mwiza sugena ngo atere agatebe ku muhanda n'abandi bagabo birirwa bavuga ubusa umunsi wose kandi azi ko mu rugo umugore yagiye ku kazi usigaye mu rugo wenda umunsi ntiwakoze cyangwa se nta n'akazi ufite ukirirwa mu bajama n'utwe wakoreye utunywe ngo ubwo ni bwo bugabo cyangwa se muratashye aho kugira ngo urebe ko umugore wawe nawe arananiwe hari ibitatunganye kandi kambabwira iyi si zandi irangira ibintu bidatunganye ibintu abantu bigize byo kuba perfect ntabwo biba ariko jyu singuciye mu ijambo kuri nciyemo ariko nta kibazo simbujije ngo umugabo agufashe ariko utirenganyije ko hari n'abagore bigize idebe sibyo se navuze urumva yo kwitereka ngo nawe ufite amaboko abiri nawe kiriya wakibasha wagikora ariko natwe bagore dufite inshingano zacu zitureba ndabyumva urumva icyo navuga kuri iyo ngingo ya kizi
njewe biba byiza iyo abantu babanye baziranye sibyo uzi ngo tuvugishije ukuri buri iyo abantu bamanye iminsi baraziranye kuba ngo winiye hari ibintu nzi byambunani iki kintu ukakisha ukabukinze kabisa avuga te iki cyo nakibabariye ningerera ikintu wenda nko gutuma se n'urugero natangaga ati n'uhamagara ati n'iyanduma ntarizo agenda nyimuzane kubana reka mbabwire kubana n'ukorohera kubana n'ukubana ubundi kubana n'ukubana kandi umuntu buri wese afite ibyiza bye n'ibibi bye rebe ibyiza by'umugabo wawe sibyo hari umuntu ushaka umugabo utazi no guteka amazi aya mazi ayaga yariba asanzwe ntabwo uzine kumushyiraho pressure ngo twumvishe ngo bajuri bavuga ngo ujye ufashe ngo abagabo bajye bafashanya n'abagabo ujye kujya kumushyira mu bikoni ejo yitwike gazi batwike mwese no ushaka kumubwira uti nushaka kumwisha guteka mukabikora for fun kamwerekera weda you know kareba ikintu bigenze hari abagabo mu buzima bwabo arinze akura nta kintu kimaze gukora ariko ari imfura attention ari imfura y'Rwanda sanga nta cyakozwe n'andura ari buta nanone atari bugusakuriza bana nibitazi no gukora ikintu afaza ari cyicike biroroshye nago ndi bukubwire buri urugo rwubakwa n'abantu babiri ukuntu ngiye nubatse urugo rwanjye ntago ariko uni yarwubaka siko juri yarwubaka biterwa n'umuntu wawe ukunameza ushobora kuba uzi ko umugore wawe mu by'ukuri ibintu by'ibirimo byo gukubara ntabyo yishobore icyo ntabwo byatuma usenya ahubwo no kumenya weaknesses wowe niba ubishoboye wamufashije wabikoze si njye kuvuga ngo nitegeko ahubwo bitewe n'ukuntu umuntu wawe ateye nk'uko naba hari ibyo udashoboye agufasha buriya twese imana ijya kubahuza hari ibintu mugomba kuzumva cyane bifite umugambi hari ibyo usanga ufite umugore wenda umunyabwenge ibintu byose bisaba ubwenge agufasha akora utuntu akurikirana ibintu you know ibintu byose ari nawe cyangwa umeze nk'umugabo yego nyine you know ari sharp cyane ariko ugasanga hari ibintu bijya mu rugo wapi rero aho kugira ngo ituza utangire umuntu ukugire gute nabyo ibi yarashoboye utume bigenda nabi afazari wareba uruhande adashoboye ukanamufashamo nk'uko nawe atagutegerezwaho kuba umuhanga wahatari wari gukora ibintu ugira gute reba uruhande adashoboye urumufashamo kuko ntawe ushobora byose ntawe umenya byose n'umugabo wawe nuko rero ushobora gusanga ibyo bintu by'imirimo no gusasa koko uko wakagiye ugasanga ni uko yimereye ukabyoshye kuvuga ati ni umugabo wanjye nta kundi niko yimereye nzajya mbikora ariko hatabayeho gusuzugura buri kintu cyose rega cyitwa n'agasuzuguro nta n'ikintu utakora ariko amagambo umuntu arengeje ku kintu niyo mabi njye numva ari ibyo navuga wenda n'abandi mu murakoze cyane gukurikira TBT Rwanda nitwa Winnie nitwa Gicari nitwa Julie Jasmine we love you bye.